Ndabashimiye kandi mbahoze ku mutima kuba mwarakoze subscribe mugakanda like ndetse na share ndetse no kunzogera. Uyu munsi rero ni nk'ibimenyetso cyangwa se n'ibimenyetso muri rusange bikubwira ko umuntu mubana cyangwa se umuntu mukundana ko aguca inyuma. Niba ari umukunzi wawe ukamenya ko aguca inyuma, ibimenyetso uko ari birindwi nubimubonaho uzamenye ko aguca inyuma. Niba ari umugore wawe cyangwa se umugabo wawe mubana, ibi bimenyetso nubimubonaho uko ari birindwi uzamenye ko aguca inyuma. Ikimenyetso cya mbere, impinduka zidafite ibisobanuro mu myitwarire ye. Yego, iki kintu uracyumva, impinduka zidafite ibisobanuro mu myitwarire. Urugero, mbese ugasanga wenda yirirwa mu rugo, ugasanga agiye utazi ahantu agiye, kandi ubusanzwe yari asanzwe wenda akubwira ati ngiye aha, yaba agiye nko gusura inshuti ye akubwira ati ngiye gusura inshuti yanjye. Hari igihe bavuga ngo wenda ibi bintu ntabwo bireba abantu bagiteretana, ariko nabo birabareba. Niba ugiye gusura wenda nk'inshuti yawe y'umuhungu, biba byiza kugira ngo ubibwire umukunzi wawe kugira ngo amenye ngo uba wagiye ahangaha. Niba ari inshuti yawe y'umukobwa, kugira ngo amenye ngo uba wagiye ahangaha. Ugasanga ahorana umujinya ukabije utazi ngo wavuye. Impamvu ahorana umujinya ukabije ni uko atakigushaka, ni uko hari undi yabonye ugusimbuye, ariyo mpamvu ubona ahorana umujinya ukabije, ukabona ahorana ifuhe utazi ngo riturutse he, mbese ukabona nyine ari gufuhira no mu bintu bitari ngombwa. Uwo muntu uzamenye ko yatangiye kuguca inyuma. Ikindi kimenyetso cya kabiri, akunda gukoresha password utazi muri telefone cyangwa se mashini ye, kugira ngo utaza kubona amabanga yandikirana n'abo bantu be. Urugero, wenda niba dukundana, wenda nkaba nsanzwe mfite telefone, wenda ugasanga iyo telefone password yayo urayizi. Niba mfite mashini ugasanga password y'iyo mashini urayizi, wajya kugusanga ugasanga password ya telefone irahinduye. Aho ngaho ugomba guhita utekereza icyo kintu. Umuntu utangiye kuzajya ahinduranya amapassword, ibindi ntabwo bireba abantu babanye cyangwa se babana, ahubwo n'abantu batarabana nabyo namwe birabareba. Nubona umuntu atangiye guhindagura amapassword, ni wenda nk'urugero, ni wenda reka tuve mu bya telefone, ugasanga wenda niba yari afite wenda wari ufite urufunguzo rw'inzu, niba mukundana, wajya ugasanga ingufuri cyangwa se isarire bitewe n'icyo ukingisha, ugasanga yarabihinduye. Aho ngo making sure ko yamaze kubona ko utakiri uw'ingenzi mu buzima bwe. Twagiye ku kindi kimenyetso cya gatatu, impinduka mu mibanire yanyu, mbese uko umuntu usanzwemo, mbese muri rusange impinduka mu mibanire yanyu mwari mwarihaye y'ubudahemukirana cyangwa se y'ubudatandukana. Izo mpinduka rero iyo zatangiye kugaragaramo, urugero, ugasanga wenda n'urugero, niba wenda mwe musanzwe muryamana, mukora sex, niba mukundana, mwe musanzwe mukorana sex, ukajya kumva igihe kirageze ati no, ndabihagaritse, kandi we uri sure neza ko igihe cyose wabishakiraga mwahitaga mubikora. Aha ngo umenye ko hari undi muntu yabonye gusimbura. Urumva, niba mubana rero ukabona ntabwo akirajwe ishinga cyangwa se ntabwo agishishikajwe na sex cyangwa se n'imibonano hagati yawe nawe, menya neza ko yamaze kubona ugusimbura, kandi unabikora neza kukurusha. Ikimenyetso nacyo uzakirebe. Twagiye ku cya kane, guhinduka mu myambarire, no kwita ku isura ye cyane. Aha ngicyo bisobanura ni iki? Uba usanga niba wenda urabizi, iyo umuntu mukundana cyangwa se mubana, kuko uba waramukundiye uko ari, cyangwa se yaramaze kukwiyereka, yaramaze kukubona wese, cyangwa se yaramaze kukwiyereka wese, cyangwa se nawe waramaze kumwiyereka wese, ntabwo aba agikeneye kugira ngo yimakiye cyane birambiranye cyangwa se bikabije kugira ngo akunda kwemeza. Impamvu yatangiye kwimakiya cyangwa se yatangiye kwambara imyambaro zimeze gutya na gutya, cyangwa se yatangiye kugira imyambarire imeze gutya na gutya, ni uko hari umuntu noneho mushyashya yabonye akeneye kwemeza. So niba wabonye ko yatangiye kugira yatangiye kuzajya ahindura imyambarire ye, makiyaje za hato na hato, ibintu ubona bidasobanutse, uzamenye ko
hari umuntu akeneye kwemeza. Yego, icyo kimenyetso nukibona uzacunge sana, hari igihe azaba yamaze kubona ugusimbura. Kugira amabanga, icya gatanu, kugira amabanga akabije. Ugasanga wenda niba mwari muri inshuti cyangwa se mwari muri mu rukundo, ugasanga wenda asigaye agira amabanga utazi ngo ni amabanga bwoko ki. Niba abonye nk'ikintu akakiguhisha, niba wenda hari nk'ikintu cyamubayeho akakiguhisha. Kugira amabanga birengereye, yaba ku bantu babana cyangwa se ku bantu bakiri mu rukundo. Ni ukuvuga ngo nubona umukunzi wawe atangiye kuzajya agira amabanga birengere, ukabona nyine n'ibintu bitari ngombwa ariko biguhisha, ukabivumbura nyuma ukamenya ko yari yaguhishe, uzamenye ko hari indi mpamvu iri kubitera. Twagiye ku cya gatandatu, guhindura imvugo cyangwa se guhora yiregura kuri wowe. Ugasanga buri kanya ari kwiregura, buri kanya ari kwiregura. Impamvu aba ari kwiregura ni uko ibyo aba yakoze byose ntabwo umutima wawe uri kuri wowe, uba biri kuri wowe, ntabwo yakora ibintu biratuma yiregura. None ubona ari guhora yiregura buri kanya, ugasanga akoze ikintu mu kanya ari kwiregura, uzamenye ko agatima nawe kakikuriho. Mwaba mubana cyangwa se mutabana, agatima kaba kari kundi muntu. Ni ngo wowe yireguraho, hari undi muntu aba atireguraho. Urugero, mupanze guhura arakubeshya mu kanya ati nagiye gusura mama kwa muganga, nagiye kureba inshuti yanjye kwa muganga, hari umushuti wanjye wagize ikibazo, nyine agahora muri uko kwiregura. Uzamenye neza ko aho ngaho bidakunda, aho ngo biba byaragize ute, biba byarajemo ibibazo. Twagiye ku cya karindwi, aricyo cya nyuma. Cya karindwi, kugira ibintu aguhisha muri telefoni yiwe, amafoto, mesaje, nyine bihita byungika cyangwa se cyangwa se bigakorana na biriya mvuze haruguru. Ugasanga hari amafoto aguhisha muri telefone ye, nuko ukabifatira muri telefone, ibyo twakwita ngo ni ibimenyetso bifatika bikubwira ko hari ibintu agukinga. Ugasanga hari nk'amafoto afite muri telefone ye akunda kureba umunsi ku munsi, rimwe ukamugwaho ari nko kuyareba, ugasanga ari mesaje ugasanga ikuguyeho, wenda ufashe telefone ye mu ntoki ukaba utazi password, ukabona SMS ihise iroringa muri telefone ye, ukayisoma ukabona umuntu ati komera sheri wanjye, cyangwa se komera mukundwa, cyangwa se ugasanga wowe wayisoma ukabona hari ukuntu ahise ahindutse kubera ko ubonye iyo mesaje, ukabona agize ubwoba cyangwa se igihunga, ukabona yikanzemo. Rwose ndakubwiza uko uzamenye ko umuntu aguca inyuma. Iki ni ikimenyetso simusiga. Nubona mesaje y'umuntu yanditse, wenda ufite telefone y'umukunzi wawe cyangwa se y'umudamu wawe cyangwa se y'umugabo wawe, ukabona hajemo mesaje ati sheri wanjye ndagukumbuye. Ni urugero, wajya kubona ukabona niba uwo muntu nyiri iyo telefone muri kumwegeranye, ni umukunzi wawe cyangwa se ni umuntu mubana mu nzu, wajya kubona ukabona ahise ahinduka mu maso, ukabona agize ubwoba, ukabona ahise akwaka telefone, tuzana iyo telefone gutyo nawe, uzamenye ko hari ikibyihishe inyuma. Icyitonderwa kuri ibi bintu rero, icyitonderwa, nubona ibimenyetso 2 cyangwa 3 kuri iki kintu, ntuzahite ufata umwanzuro ngo uyu muntu aguca inyuma, cyangwa se mbese hari ibindi bintu. Ibimenyetso 2 cyangwa 3 ntabwo aricyo bisobanuye ko uwo muntu 100% aguca inyuma, ahubwo ukora iperereza. Ariko nubona ibimenyetso byose muzahara gukora 7 bimuriho, fata umwanzuro, uwo muntu azaba aguca inyuma. Ndabakunda cyane, ibiganiro byo nakagaruka, mwibuke gukora subscribe.